neza, turabasuje abadukurikira mwese aho muri mu mpande enye z'isi. Turabaramukije mu mahoro no mu rukundo. Uyu munsi tugiye kubasobanurira izina Ayra. Ayra rifite inkomoko mu rurimi rw'igituriki risobanura urumuri ruvanze n'ukwezi cyangwa umurabyo ugaragara ku kwezi, naho mu giheburayo risobanura umutegarugori w'umucyo. Ni izina rifite isura y'uburanga, ubwitonzi n'icyerekezo cyiza. Umuntu witwa Ayra akunze kuba ari umuntu utuje, uganisha ku mahoro kandi uzi gutega amatwi. Akunze kurangwa no kugira impuhwe n'impano yo guhanga udushya. Mu kazi, Ayra yagaragara cyane mu mibereho myiza, ubuhanzi, uburezi cyangwa imirimo ijyanye no gufasha abandi. Mu rukundo, Ayra akunda gukundana byimbitse, ni umuntu wizerwa kandi uharanira kubaka urukundo ruhamye. Ntiyishimira ibintu by'agateganyo, ahubwo ahitamo umubano ufite intego n'umusingi. Hari ibyamamare byinshi ku isi byitwa Ayra, harimo nka Ayra, umukinnyi w'amafilime w'umunyamerika wamamaye muri Make It or Break It. Ayra Brown, umuririmbyi w'indirimbo za country, akaba n'umunyamuziki w'umuhanga, ndetse na Ayra Star, uyu abenshi muramuzi. Izina Ayra rero si izina risanzwe, ni izina rijyanye n'abantu bafite icyerekezo, ubwiza n'icyubahiro. Murakoze kudukurikira, mukomeze kuryoherwa n'ibi biganiro byacu tubategurira.